wamubwira ibihabanye n'ibyo yumva washaka, icyo gihe nta mavuta ufite. Amen. Ntaki nta mavuta ufite. Uzi ko aza mu rusengero akeneye umugabo kandi akeneye kumubwira ko agize gute amubonye. Naho waba utamubonye ariko mubwire ngo abonye iki? Umugabo. Atuka Imana irambonye hano hantu hari Imana. Mbega abantu barashaka ko ubabwire, babashaka ko Imana ishimwe cyane. Amen. Ntabwo bagishaka amasengesho aturutse ku Mana, basigaye bashaka we ikintu yumva ashaka nicyo akeneye kumubwira. Kandi n'umuha serivisi adashaka arajya ahandi bayimuha. Siko bimeze se? Nutamubwira ibyo ashaka arajya ahandi bagire gute? Abimubwira. Amen. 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 Herutse kubona mu itorero rimwe abakristo bavuga ngo nibabareke biyambarira amapantaro n'iki n'amaherena n'iki n'imisatsi badefirize. Ukabona abantu benshi babyishimiye. Ati uzi ikintu bisobanuye? Bariya abantu bose ntabwo bari bakijije. Wabyumvishije? Ntabwo bari bakize gute? Nubwo barimo ariko ntibakijije. Nubwo barimo ariko Yesu aramutse aje none ahangaha ntabwo baryinjiramo. Uzi impamvu? Ukuvuga ngo mu rusengero biragaragara ko ari abakirisitu ariko mu mitima ni abapagani. Kubera iki? Barimo ariko kubera niba unicayemo hano ntunyumve nabi. Asifiwe. Niba ari usengera rwose kinagira inama bene data babayoboye bakababwira ngo nimugende mwiyambare. Kubera iki? Uwicaye mu rusengero atabyambaye, yambaye ibigera ku birenge, abyambaye kubw'umubiri ariko imbere mu mutima arabyambaye. Asifiwe. Bicaye mu rusengero inyuma bambaye amajipo agera ku birenge ariko imbere mu mutima bambaye mini. Imbere mu mitima yarebye neza neza igisuko cy'uriya mubyeyi yarangije kugisuka neza kirimo ashimwe cyane, kirimo yarangije kugira gute? Uwo ngo rero ntabwo ajya mu bwami. Ashimwe cyane. Amen. Mu bwami ntabwo hajyayo imyenda, mu bwami hajyayo umutima. Ashimwe cyane. Amen. Mu bwami hajyayo iki? Umutima. Umuntu w'imbere niwe uzinjira mu bwami bwo mu ijuru, uyu w'inyuma ni kava ni ikibiri. Ariko uyu munsi igihe umuntu w'imbere yabashije kugenda akamara kuvuga ngo njyewe nshaka kwiyambarira gutya, ariko twebwe ba pasitoro kubera yuko hari doktrine twashyizeho turashaka kugira ngo abantu bazikurikize, kandi urabona nta handi wajya. Ahubwo uti ntacyo, nubwo mpari ariko barancumuza. Nubwo mpari bagira gute? Amavuta utemera ntabwo ukorera. Ishimwe cyane. Amavuta utagira gute? Utemera ntabwo ukorera. Umushumba utemera ntiyagusengera. Yewe n'isazi ntiyakuva ku mazuru. Buriya kugira ngo amavuta agukorere biragusaba kuyemera. Amen. Ariko niba mushumba gusengera wagera hanze, ariko rero buriya mu byo utangiye gushyiramo ariko rero utwo twa tekinike ntabwo ari sawa. Amen. Amen. Ukeneye kuvuga ngo uriya mushumba nizereye mu mavuta ye ndakira mu izina rya Yesu. Ariko ningusengera wagera hariya ku muryango ngo ariko buriya mushumba buriya hari ibintu buriya yavugaga ngiye nkumva ngiye simbyumva neza. None se gute utabyumva kandi nabibwiwe n'Imana, we wicaye aho ngaho? We ngiye nabibwiwe n'Imana, we yakubwiye gute? Urajya guhinyuza umuntu wavuze mu izina ry'Imana, we bitegereza bizabe byemerwa bigize gute? Haleluya. Ufite uburenganzira bwo kubyemera cyangwa ntugire gute? Kubyemera. Amen. Ariko ibyawe jya wicara mu bintu wiyumvamo uri fiyeri yacu. Sashimwe cyane. Ube mu rusengero ugize gute wiyumvamo, witeguye gukorera, ukawutangamo icyacumi, ukawutangamo amaturo, ukarukoramo umurimo w'Imana, ukaririmba kandi wumva uguwe neza. Sashimwe cyane. Wumva ugize gute? Nibwo uzinjira mu bwami bwo mu ijuru.
sashimwe. Ariko igihe uri mu rusengero ukumva uraboshye, ukumva urabangamiwe, ukumva ni nk'urusyo bagukorera, kikwicaza aho kugeza igihe uzapfira n'iki. Haleluya. Urugi waje winjiramo ruba rugikinguye, ugomba kugenda ugashakisha kugeza aho umutima wawe ukavuga uti antuka ahangaha ndumva bimeze neza. Sashimwe cyane, kuko Imana irakiranuka muri cyose. Haleluya. Kandi ikindi, niba uje ukicara mu itorero mukumvikana mukavuga muti muri iri torero ntitwemera kudefiriza, ntitwemera kugira gutya, ukaza ukarahira ukavuga ngo nanjye nemeye kuba muri iri torero, ni ukuvuga ngo ubwo wibohesheje amategeko. Wabyumvishije? Wibohesheje iki? Ni ukuvuga ngo nugira gutya rero ukavuga ngo noneho ngo genda ibyo muri iri torero birandambi, waguye. Wagize gute? Waguye. Kubera yuko warabyemeye uravuga ngo nzabikora. Sibyo? Niyo mpamvu ijambo ry'Imana muri Ezekiyeli 17 haravuga ngo yasuzuguye indahiro. Yasuzuguye iki? Indahiro. Ngo kandi yari yaramanitse ikiganza cye cy'iburyo arahira ngo ariko ararengagira gute, arabikora, ntabwo azagira gute, ntabwo azarokoka. Kuko yasuzuguye iki? Indahiro. Indahiro si impapuro, indahiro si sinyatire, indahiro ni ukudatatira igihango, ikindi ugasohoza icyo wasezeranije. Kuko Imana yemera ubudahemuka mu ndahiro. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Wibuke ko no mu gihe cy'abanywaga amaraso uwatatiraga igihango ataburaga gupfa. Wibaze n'ibimana izareka guhana uwarenze undahiro. Indahiro wagiranye na Yesu uramenye ntuzayirengeho. Igihango wagiranye na Yesu uramenye ntuzagita. Wibuke ko no mu gihe cy'abanywaga amaraso uwatatiraga igihango ataburaga gupfa. Wibaze n'ibimana izareka guhana uwarenze ku ndahiro. Asifiwe. Hari isezerano wahaye Yesu wowe n'umutima wawe, uramubwira ngo Yesu nundokora nzagukorera kandi nzagukorera ameze gutya. None se kubera iki ubihinduye ukagaruka ukavuga ngo noneho birahindutse? Imana ntihinduka, irashaka n'abayikorera bagira ubudasa be guhinduka. Sashimwe. Amen. Imana ntigira gute? Niyo mpamvu umubwiriza yavuze ngo nujya ugera mu nzu y'Imana ntugakundire ururimi rwawe ko rushyuha gusa. Rugira gute? Rushyuha gusa ngo ugire ibyo uvugira imbere y'iki? Umwami Imana uzi ko utazagira gute? Utazabishoboza. Amen. Amen. Ubundi kwiyiriza ubusa ntibivuze kutarya. Ariko niba wabyutse mu gitondo ukavuga ngo njyewe ndiyiriza ubusa kandi ndiyiriza ubusa ntarya, ubwo mu ijuru bahita bavivura bakavuga bati yego, bahita bagira gute? Baravuga ngo hari umuntu wavuze ngo ariyiriza. Ijuru ryakira icyo wavuze. Yego, ni ukuvuga ngo icyaha kiza ryari rero. Icyaha si uko wariye, ahubwo icyaha ni uko wasezeranyije Imana ikintu ntugikora. Wabyumvishije? We wabyutse uravuga ngo nihaye intego, mfashe amasengesho y'iminsi 3. Urasenze ugeze saa 6 ngo igifu gitangiye kwibirindura, ngo reka mbe nguza akabombo urakamiza. Urakomeje urasenze bigeze nimugoroba uti numva byanze sinaza gusinzira. Uragiye ijage y'igikoma urakimiza. Urakomeje mbega amasengesho ugize gute? Urayisha. Sashimwe cyane. Indahiro rero ni iki? Indahiro ni uguhagarara ukarinda ijambo ryawe, uko Imana irinda ijambo nawe ukarinda ijambo ryawe, kandi ukaguma uko Imana yagize gute? Yaguhamagara.
bose ntabwo bahamagawe kimwe. Wabyumvishije? Hari umuntu Imana yahamagaye ari naturel kugira ngo azagumye abe naturel. Yego, azagumye abiki kugira ngo azajye kubwiriza abo bantu nabo bagire gute bumve. Hari undi Imana yahamagaye afite imisatsi igera iri. Yego, kandi mukoresha afite iki? Kuko hari abantu azajya kubwiriza bameze gutyo kandi Imana ikeneye kurokora. Wabyumvishe? Akaba urabyutse mu gitondo, ngo nari umuhanuzi none datawe naratanzwe, kakubiteho menshi nshyireho ibisuko nsongora inzara nshyireho agakweto karekare. Efurayimu yivanze n'andi moko ngo amere imvi z'urutaruta. Yego, uko Imana yaguhamagaye bari kugira gute? Bari kuguma. Uyu munsi se kuki utangiye kubihindura? Imana yahindutse ngo turi mu iterambere. Iterambere si iryanze, ariko Imana iri mu gihugu cyo mu ijuru uko yahoze kera n'uyu munsi ni kwiki. Amen. Amen. Wakijijwe udatoboye amatwi, ariko uyu munsi aho wakirijwe urimo urashaka kuyatobora. Uracyari muri kampani y'Imana. Asifiwe. Amen. Imana yaraje kwakira amatwi atagize gute? Adatoboye. None urimo uragira gute? Urimo urayatobora. Muri iyo kampani y'Imana urumva ukirimo? Urumva ukirimo? Amen. Asifiwe. Amen. Imana yakiriye Bujeniya mu rusengero udatoboye iki? None Bujeniya amatwi yagize gute? Ubwo uwo Bujeniya ni wa wundi? Ni bamwe? Mbwira umuntu mwegeranye ngo muko wahamagawe. Ibihe abantu bashatse gusa n'abandi. Ikintu cyitwa gusa n'iki? N'abandi. Ngo impamvu ngo nuko cyagihe nari inkene. Koko se? Nuko wari ukene? Ngo ubu ngo niba nabasha kwigurira utuvuta dutukuza ndi ngo reka nushireho. Koko? Ngo nicyo cyagaragaza ko Imana yantabaye? Nicyo kibigaragaza se? Amen. Mushakashake mu maso h'iki? H'Imana. Haleluya. Abantu nibakureba bagusoromeho imbuto z'iki? Z'Imana. Niba uri umuhanuzi abantu nibakureba bakuboneho imbuto z'iki? Z'abahanuzi. Z'abahanuzi kazi. Nta muhanuzi w'igisambo wa. Hari nigeze kumva ngo umuhanuzi ngo yaje kunsengera, ngo amaje kunsengera ngo ngiye mu cyumba ngo ngarutse nsanga yagiye, ngo ndebye telefone yanjye nsanga na yarayijyanye. Imana itugirire. Ngo kandi ngo yarari mu mwuka w'Imana. Ngo ntabwo ari umwuka w'Imana. Ngo mwese ngako ibintu byose yabimbwiraga nkumva ni. Umuntu wese uri mu mwuka w'Imana agira imbuto z'umwuka w'Imana. Imbuto z'umwuka ziragaragara. Ni imbuto. Umuntu ushobora kugira Imana ariko ntagire iki? Ntagire imbuto. Iyo mpano ntituruka ku Mana. Isashimwe cyane. Hari abahanuzi b'Imana, hari n'abahanuzi ba shitani. Ukeneye kugira imbuto, ibintu byose ukora ukeneye kugira iki? Imbuto. Haleluya. Waba umuhanuzi ukaba ushoboye, ariko iyo udashobotse nturamba. Bisaba ngo ube umuhanuzi ushoboye kandi ugize gute? Ushobotse. Haleluya. Imana iduhe gushoboka mu izina rya Yesu. Imana iduhe kugira gute? Gushoboka. Umuhanuzi ushoboye kandi ugize gute? Ushobotse. Amen. Berako nitudashoboka ibi bintu bizangirika, ibi bintu ntibizakura. Ariko abantu baba barakubwira ngo uri umuturage ngo komeza wihirimbize n'uwo musatsi wawe. Niba Imana yaraguhamagaye gutyo wagumye gutyo. Ikindi reka gucira abantu Imana.
Mana y'amahoro ishimwe cyane. Haleluya. Amen. Reka gucira abantu iki imanza ngo dore uriya ngo afite umusatsi ngo ugera ku birenge, wasenze ukamureka ko afite uko yahamagawe. Nibyo. Isashimwe. Amen. Ni umuhamagaro we, nawe koresha uwawe. Isashimwe. Amen. Ni umuhamagaro we, nawe gira gute, koresha uwawe. Kwereka abantu muba mu nzira zo guca imanza. Agakiza nikabonerwa mu mapantaro, nikabonerwa mu myenda, nikabonerwa mu ki. Uko nambaye si byo bigaragaza ko nkijije, ahubwo imbuto nera nizo zigaragaza ko nkijije. Amen. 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 Uzi ibisambo byambaye ibigera ku birenge. Costume. Zuko murakora kwibateza agatambaro. Wamugwaho ukabona uburyo yagatese we, ukavuga uti uyu nguyu yageze ku musaraba neza neza, ukamwibeshya ukagira ngo akakubwira ati njye niboneye umugore, Mana itugirire neza. Ukamwibeshya ukavuga ngo wiboneye iki? Umugore. Wagera mu rugo ugasanga si umugore, ni umugore. Mana itugirire neza. Reka twisengere Imana. Ufite uwo mwana niwe ufite iki? Ubugingo. Mugire umutima w'urukundo, gukunda bene so, gufasha bene so, kugendana na bene so, kugirira impuhwe bene so. Amen. Amen. Nusa hano mu materaniro jya wikorera umutwaro wa mwene so. Asifiwe. Amen. Umutwaro wande ususenge, nitujya gusenga uvuge ngo Mana ndasengera mwene data duturanye, mwibuke murwanirire. Ubundi iso niso mbuto z'abana b'Imana. Akose uravuga Mana tutangira gusenga abantu bose babaye abatekinisi. Tutangira gusenga Mana iri mu gihugu cyo mu ijuru, ndavuma ntuza duturanye mu izina rya Yesu, katika jina la Yesu, mu izina rya Yesu. Mana buriya bujeniye yarandembeje umucamaguru, mu izina rya Yesu, katika jina la Yesu. Dore barandembeje Mana, warambwiye ngo uzabakubita inkoni, bankubitira inkoni ibuno. Dore haleluya. Amen. Nimusenga reka nkubwire, ntukihangishe kuvumana. Reka nkubwire ingaruka zo kuvumana. Twasomye ijambo riravuga ngo nk'uko intashyi iguruka, nk'uko igishwi kijarajara, niko n'umuvumo w'ubusa utagira uwugira gute ufata. Uyu muvumo uvumye umuntu iyo utagize ikintu ufata. Ijambo ryavuye mu kanwa ryo ntirirya risubirayo ridakoze icyo waritumye gukora. Ubyumve neza. Hari amagambo watuye mu kanwa kawe nubwo atakoze, ariko ayo magambo arimo arazerera mu kirere. Arimo aragira gute? Arimo arazerera. Hari umuntu wari uvuga ngo aragapfa, arakagira gute, ariko uyu muvumo wo gupfa nugenda ukongera ukagaruka, nta handi uzaza uzakugarukira. Reka twemere ko uyu muntu muvumye agapfa. Wabyumvishije? Ijambo riravuga ngo uwicisha inkota nawe azagira gute? Azicishwa indi. Ni ukuvuga kubera ko uhora uvumana, ko uhora ugize gute uvumana. Ni ukuri imyaka izashira ari ibihumbi bingahe, ariko ibingibi bizakugaruka, nawe iyeri izaguhana. Rero icyiza ni uko umuvumo buriya washyira ku muntu ni ukujya uhora umusabira umugisha. Kujya ugira gute? Dore ukuntu bandeba ngo njya musabira umugisha, ngo uriya njya musabira umugisha, ngo arakapu. Niba ushaka kuzabona uguwe neza, sengera abanzi bawe, ubasabire kurama, basabire ibyiza. Umwanzi wawe umusabire iki? Uko umusabiye byiza ni nko gufata imbabura y'amakara ukagenda ukayisuka ku mutwe w'umuntu. Wabyumvishije? Ariko iyo umuvuma mwembi muba mubaye kimwe, kandi nawe buriya igituma bikora ni ukugira ngo ugwe use nawe.
rero iyo urimo uramuvuma uba ubaye nkawe, mwese muba mugiye mu gatebo kamwe, mwese ntimuba muri ab'Imana. Yego, rero icyiza ni ukumuruta, sibyo? Ukamwifuriza amahoro. Ukamwifuriza iki? Yesu ku musaraba yaravuze, yarabwiye ngo data ubababarire kuko batazi icyo bakora. Ugire gute? Ubababarire kuko batazi icyo bagize gute bakora. Nawe rero babarira abanzi bawe, ubabahokeho, nusenga ubasabira umugisha, nusenga ubasabira ibyiza. Ubwo ndimo ndabivuga urumva umutima wabyimbye. Ubwo ndabivuga nuko ntabizi. Ibiki ntazi ndabizi. Sashimwe cyane. Uzabanzi ngira kuri iyi si. Hari nawe njya mbona baza mu rusengero hano, nkabona baricaye, kandi mbizi ko banyana, ariko nkavuga nti Mana baha umugisha. Kirakute baha umugisha. Asifiwe. Amen. Barabahawe ikiraka cyo kundwanyiriza hano Nyagato, nanjye ndayibasigiye. Nanjye ndayibasigiye. Reka turebe ko nabo bazayishobora. Amen. Bana amahoro tugirire. Naho ngiye naho ni mu nsanga, naho nzahabasigiye. Asifiwe. Rongere ngiye gutangira ahandi, none mu nsanga mpabasigiye. Asifiwe. Ese aravuze ngo nimugende he mu mahanga hose mubwirize ubutumwa bwiza. Imana y'amahoro itugirire neza. Niba kurwanyiriza ku gasozi kamugire gute, ugiye ku bwami, byanze bikunze ntuzagera kuri 7 bitareme. Amen. Imana itugirire neza. Rero ndagira ngo mbabwire iki kintu. Ese ashimwe. Ngiye gusenga kandi mureke mbabwire, agakiza ntikareberwa uko umuntu yambaye. Ubu gutyo ndeba gutya ntabwo bisobanuye ko ntakwiba, sibyo? Nk'umuntu yambaye neza ntibivuze ko atakwiba. Arakwiba se ko ari icyo akora? Arakwiba ukiheba pe. Asifiwe. Agira gute? Arakwiba. Rero ni mukizwa agakiza gakenewe n'akahehe, nako mu mutima. Hehe, kuba umuntu yarasongoye inzara, kuba abantu baragize, kandi bakamubwira buriya ari ikintu, buriya bari abene data, buriya wenda nibaramuka bigobotoye iriya ngoyi, wenda no gukizwa bazakizwa. Uzi ko bambara agatambaro kakaba kari no ku mutima, ugasanga neza neza umutima urahambiriye kugira neza, barabyibagiwe, ahubwo bahora mu matiku. Uziti kubagira. Imana y'amahoro itugirire. Ku cyumweru baza gusenga baje kugaragaza imyenda mishyashya baguze, ariko icyiza ujye uza gusenga uje kuba neza, nicyo cy'ingenzi. Ukunda Imana niwe umenywa nayo. Imana y'amahoro ibagirire neza. Haleluya. Haleluya. Munyihanganire ntabwo nibasiye, navuze abarokore muri rusange. Nibyo. Ari itorero navuze? Oya. Asifiwe. Ningize ngo ADPR nayivuze. Oya ntayo navuze. Nta bantu navuze. Asifiwe. Tugiye gusenga Imana. Yesu yamamare. Yamamare. Ngerageza kwirinda kugira abo mvuga. Amen. Kugira ngo badakomereka kandi mwicayemo hano. Amen. Amen. Ariko icy'ingenzi mukizwe, kandi mukizwa agakiza kari hehe? Mu mutima. Naho ibindi by'imyambaro, ibiki, amaherena, ibyo si byo bizajyana umuntu mu ijuru. Ikizakujyana mu ijuru ni ukumenya identite yawe y'ukuntu Imana yaguhamagaye. Imana yagize gute? Yaguhamagaye. Niba yaraguhamagaye uri igikara, ukaba warigize inzobe, aho warahemutse.
ariko guma uko Imana yagize gute aguhamagaye. Niba yaraguhamagaye waritukuje ukaba usenga bikemera, komeza ugume uko Imana yaguhamagaye. Sashimwe cyane. Navuga se gute kudakijijwe ko Imana ari y'abantu bose? Sashimwe cyane. Amen. Niba yaraguhamagaye ikagutegeka ngo ambara birebire, komeza ubyambare, ko nuza kutubwira ngo noneho yahinduye, uraba Imana uyicishije amazi. Imana ihindura gute? Ntiyivuguruza. Sashimwe cyane. Ihora ari yayindi. Amena. Rero tugiye kwinjira mu kanya keza ko gusenga twihana ibyaha. Ndagira ngo mbabwire ngo ijuru, ubwami bwo mu ijuru buratwaranirwa kandi intwarane zivugishamo iki? Imbaraga. Ubu bwami bwo mu ijuru ntago ari ubw'amagambo. Ubu bwami bwo mu ijuru nta murozi uzabujyamo. Ubu bwami bwo mu ijuru nta munyabyaha uzabwinjiramo. Yesu ashimwe cyane. Ubwami bwo mu ijuru bugize gute? Buratwaranirwa. Yesu ashimwe. Ubwami bwo mu ijuru bugize gute yemwe? Buratwaranirwa. Rero mu nkundire dushakashaka ibyo umwami agize gute ashima. Haleluya. Amen. Tugiye gusenga rero. Injiye mu kanya keza ko kwihana ibyaha. Amen. Roger, esa shima. Ejo ni gahunda